Mwiriwe bana ba. Mwiriwe sogoku. Mwiteguye ko dusoma inkuru? Dusakuze se? Tuvuge imivugo cyangwa duce imigani? Yego sogoku. Reka dusabe Keza azaducira umugani. Uyu munsi ngiye kubacira umugani witwa "Ubwoba bw'inyamaswa". Kera habayeho Bakame. Bakame iryamye munsi y'igiti cya voka, voka irahanitse hasi ngo ba. Bakame ibyuka yiruka igira ngo ishyamba ryatewe. Nuko isha ibibonye Bakame, ati: "Ubwo Bakame yiruka," ati, "ubu ishyamba ntiryatewe." Nayo ubwo iba yirutse inyuma, ziriruka ziriruka, zigeze imbere imparage iba yazibonye, ati: "Ubwo izindi ziruka se, ubwo nta cyabaye?" Nayo iriyirukira. Zigeze imbere inzovu irazibonye, ati: "Si ubwo ko ziruka," ati, "ubu nta cyabaye ra, nkaba ntabimenye?" Nayo ubwo iba irirutse. N'izindi bibuko, n'intare irazibona, ziriruka zose. Zikebutse zibona ntawe uzirukaho, ziruhukira ku gasozi kari aho hafi, zitangira kurebana, ziribaza ziti: "Si ubwo twirukanswaga n'iki?" Imwe igenda ibaza indi, ati: "Se ko nabonaga wiruka, wirukanswaga n'iki?" Indi ati: "Nabonye runaka yiruka." Zose zisubiranamo, bigera kuri Bakame. Bakame iti: "Njye nari niryamiye, numva ikintu kirakomye, ngira ngo ishyamba ryatewe, niko nanjye kwiruka." Zose zirarebana ziti: "Koko inyamaswa tugira ubwoba." Si njye wahera, hahera umugani. Mwakoze gukurikira abana ba. Muri abana beza, ngaho tuzabonane ku wa gatanu w'ubutaha.